Icyuma ubwe ashatse kwiyahura, maze ashaka no gutera icyuma umupolisi, maze muri ako kanya, nk'uko polisi iba iri mu nshingano zayo, nk'uko byagaragaraga yuko ashaka kwataka abapolisi, ngo nta kindi abapolisi bakoze usibye kwita bamurasa. Gukoresha imbuga nkoranyambaga zo mu Rwanda byaba ari agatangaza cyangwa se byaba bitangaje utarumvise iyi nkuru. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru iteye ubwoba, ni inkuru y'urupfu rw'umukobwa bita Umutoni wa Diane waje kwicwa n'umukunzi we. Bari bamaze igihe kinini bakundana ndetse banakora mu kabari kamwe, nk'uko byemejwe na polisi y'u Rwanda. Kandi polisi y'u Rwanda ikaba yemeje yuko yahise irasa uwo musore bita Rubera Ntwari wamwishe urupfu rubi, urupfu rw'agashinyaguro, urupfu ruteye ubwoba. Benshi babonye umurambo w'uwo mukobwa bavuga yuko ari umuntu waba wishwe nabi, ukurikije uko umurambo we ngo wari umeze. Ibintu biteye ubwoba, ibintu bibabaje cyane. Reka nze nkubwire mbese ubundi ni ibiki byishe nyuma y'uru rupfu rw'uyu mukobwa. Ubundi inkuru y'urupfu rw'umukobwa witwa Umutoni wa Diane wishwe n'abantu batahise bamenyekana, bikaba byarabaye mu ijoro rya tariki ya 20 Ugushyingo 2025, bibera mu mudugudu wa Cyungamo, akagari ka Gako, mu murenge wa Masaka, mu karere ka Kicukiro, aho ni mu mujyi wa Kigali. Ubundi ushobora kwibaza ngo ubundi byose bijya gutangira byatangiye bite? Ku mbuga nkoranyambaga, nk'uko nababwiye, humvikanye amajwi ndetse abantu benshi barahererekanya ku mbuga, kuri za WhatsApp ndetse no ku ma Instagram na TikTok. Amajwi yumvikanagamo abantu bagera kuri batatu. Ijwi rya mbere ryari iry'umusore bita Rubera Ntwari. Uyu musore akaba ari nawe ukekwa ko yishe Umutoni wa Diane, ndetse banakoraga hamwe, bakaba bari no mu rukundo. Andi amajwi abiri akaba ari ijwi ry'umusore ndetse n'umukobwa bavuga ko bari inshuti, ndetse n'uwo Mutoni wa Diane wishwe, bakaba barimo bagirana ikiganiro n'uwo Rubera Ntwari wishe Umutoni wa Diane, aho bamubazaga icyabimuteye. Muri ayo majwi yumvikanye ku mbuga nkoranyambaga, muri icyo kiganiro Rubera Ntwari yagendaga n'inshuti ze, bivugwa yuko nayo basabye inshuti ze ko bakirikodinga. Rubera Ntwari yiyemerera ku giti cye ko ari we wishe Umutoni wa Diane, ndetse akaza kuba amwica urupfu rw'agashinyaguro. Yavuze ko ariwe wamwishe wenyine, nta wundi muntu wamufashije, nubwo yamwishe mu buryo bwa kinyamaswa. Kandi avuga yuko ngo yamukundaga, kandi bakaba bari bafitanye ikibazo cy'amafaranga, amafaranga make cyane, amafaranga agera ku 30,000 byonyine. Abazi Umutoni wa Se bavuga yuko yari umuntu mwiza utagira uwo abangamira, ndetse mu kazi ke ka buri munsi yagakoraga neza, ndetse ntagire ikibazo ateza. Uyu musore kandi Rubera Ntwari wavuganaga n'inshuti ze kuri telefone, yavuga ko yishe uwari umukunzi we amujije amafaranga, nk'uko twabivuze, ibihumbi bigera kuri 30 by'amanyarwanda. Inshuti so muri icyo kiganiro rero Rubera Ntwari wishe Umutoni wa Diane yagiranaga n'inshuti ze, bamwibukije yuko yakoze ikosa rikomeye cyane kuba yarafashe umwanzuro wo kwica inshuti yabo Umutoni wa Diane, ndetse bamwibutsa yuko ngo uyu Rubera Ntwari yari afite umugore ndetse n'umwana, banamwibutsa ko uwo yishe Umutoni wa Diane nawe asize umwana. Bamubwira yuko abo bana bose bagiye kubaho mu buzima bubi, yaba umwana we ndetse n'umwana w'Umutoni wa Diane. Uyu kandi Rubera Ntwari muri icyo kiganiro ubwe yiyemereye yuko ariwe wishe Umutoni wa Diane, bari mu rukundo muri iyo minsi, banakora ahantu hamwe. Gusa uyu musore nanone yabwiye inshuti ze ko yari amaze igihe kirekire atekereza kuri icyo gikorwa, ndetse yumvikanaga yuko kuba yarishe Umutoni wa Diane atabyicuza, ndetse bitanamutunguye, ari igikorwa yari yarateguye, dore ko anavuga yuko ngo yasize urwandiko, ndetse urwandiko runasobanura impamvu yaba yarishe Umutoni wa Diane. Maze kuba rero nibwo umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburasirazuba, CIP Twizeyimana Hamdani, yabwiye ikinyamakuru igihe yuko kuri wa gatandatu tariki 22 Ugushyingo mu gihe cya saa 5 mu murenge wa Fumbwe mu karere ka Rwamagana, ariko polisi y'u Rwanda yabonye amakuru y'uko uwo musore Rubera Ntwari ariho yishe, maze ijya kumufata nk'uko byari biteganyijwe. Gusa ngo polisi ikimara kugera kuri urwo rugo umusore yaracumbitsemo, uyu musore Rubera Ntwari ngo ashatse kwitera icyuma ubwe ashatse kwiyahura, maze ashaka no gutera icyuma umupolisi, maze muri ako kanya, nk'uko polisi iba iri mu nshingano zayo, nk'uko byagaragaraga yuko ashaka kwataka abapolisi, ngo nta kindi abapolisi bakoze usibye kwita bamurasa, maze uyu musore bihita bimuviramo urupfu. Gusa ngo mbere yuko bamurasa, Uyu musore ngo Rubera Ntwari yagaragaje imyitwarire cyangwa se imyitwarire itari myiza, ubwo yateraga ubwoba abantu bose ababwira yuko uza kumwegera ari buze kuba amutera icyuma, maze nawe aza kubanza kwitera icyuma ku giti cye agira ngo yiyahure. Gusa kwitera icyuma ngo ntabwo byamukundiye, ahubwo ngo yahise ashatse gutera icyuma umupolisi.